Muri iyi video ngiye kubereka uburyo ushobora guhindura izina rya channel yawe se cyangwa se izina rya YouTube yawe, kugira ngo uje ugaragara ahantu hatandukanye, byorohere umuntu kuba yagusearchinga ku buryo bworoshye. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel rero, nguhaye ikaze, kandi nawe niba uri ubwa mbere nawe uri dusanganywe ukaba utaruheruka, twifuje amahoro y'Imana. Weho uri mushya rero, kanda subscribe, ufungure inzogera, hatazagira video n'imwe igucika iturutse hano. Ngiye kubereka uburyo ushobora guhindura izina rya channel yawe kugira ngo byorohere kuba wabwira umuntu runaka kuba yagusearchinga, cyangwa se kuba yagusearchinga kuri browser iyo ari yo yose, kuba byamworohera kukubona. Iyo ufite izina rirerire biragora kuba umuntu yakubona, biragorana. Ariko iyo ufite akazina kagufiya byoroha kuba umuntu yagusearchinga, kuba yakubona biroroha cyane. Nibyo ngiye kwereka rero muri iyi video, kugira ngo ubashe kubona uko wahindura izina rya channel yawe ku buryo bworoshye. Niba uri ubwa mbere ugeze hano kuri channel, nizere ko warangije gukanda subscribe. Urakaza ukanda hano handitse ngo, cyangwa se handitse ngo profile, uzahita ugera ahantu hameze gutya, ukanda hano handitse ngo view channel. Hano handitse ngo view channel uhakande, utegerezeho gatoya. Noneho uraza uhita ukanda kwa kano kantu kameze nk'agakaramu, kano kameze nk'agakaramu, uze ugakandaho. Tugiye guhindura iyi ngiyi, iyi channel y'Uwara Cristiano niyo tugiye kuba twahindura, ariko ntari iya wa wundi. Iyi ngiyi ni nashatse kuberekeraho. Hanyuma hari ukuntu uhindura cover iri inyuma. Urabona hari ahantu h'agafoto, ni no guhindura ifoto iri kuri profile, nabyo ndaje mbibereka. Ariko reka tubanze duhindure izina, turebe ngo bikorwa ute. Uraza ukande hano hari agakaramu. Ndabereka nuko ushobora guhindura iriya cover n'uburyo washyiraho ifoto. Reka dukande hano h'agakaramu, duhindure izina rya channel cyangwa se izina rya YouTube igihe, kugira ngo uje ugaragara ahantu hatandukanye twihuse cyane. Rero gakandeho, uze ugakandeho, hanyuma bahita bakuzanira ahantu ho kuba wakwandika iryo zina. Ubwo wowe uraba wariteguye ibyo uri kubona, iryo zina ugiye kwandika rihuje na content uzajya ukoresha. Uraza uryandike hano, wandike uti, wenda nandike uti Danisho. Danisho wenda ni urugero. Hanyuma nurangiza kuryandika, hano hari ahantu handitse ngo save, uze usavinge. Murahabona hano handitse ngo save. Twihuse cyane rero, reka mbereke n'aho ushobora kuba wahindurira handle. Handle murabona ni hano ha kabiri handitse handle. Ariko kugira ngo ube wahindura iyo handle ntabwo bikunda hatarashyira ibyo hagati y'ibyumweru 2 n'ibyumweru 3, cyangwa se baguhereza iminsi 14 bakaba bakwemera kuba wahindura handle. Handle ni navuga ngo kari nka ni cyane ya mbese iyo umuntu akubwiye ngo umuhe handle, ni akantu uba wakopiya wakamwoherereza, ukaba yaclickaho akaba yareba video zawe ku buryo bworoshye, cyangwa se akaba yagusubscribinga na video zawe akaba yazilikinga. Ntabwo kubera ko iyi channel ari nshasha rero, ntago wakwemera kuba nahindura iyo ntuza. Reka tujye hano handitse muri description. Hepfo hari ahantu handitse ngo description, urahita uhakanda, urahita ugera hano handitse description. Twihuse cyane, twihuse bikomeye. Ubwo turaza hano ku description, uze uhanagure wenda ibyari birimo bitewe, cyangwa se unabirekeremo, biraterwa n'ibyari bihari. Uze uvuge ikiyo content yawe igamije, cyangwa se ibyo ugamije kuba wakwereka abakiriya bawe, cyangwa se abantu bawe bagukurikira, cyangwa se umuntu wagera kuri channel yawe akaba yareba ibiri muri description, akamenya ibyo usanzwe ukoraho. Uraza ubyandike hano. Urugero nandike ati "Uwiragiye Dani, welcome to Uwiragiye Dani". Weho uraza wandike ibyawe, ntabwo urandika ibi ngibi ndi kwandika. Ubyandike neza, ubyandike neza. Wenda tuvuge ati welcome to. Dani Show, utuntu n'utundi, utuntu n'utundi, byandike ahangaha niho uzaza ubyandikire utu n'utundi two hirya no hino, hirya no hino ku isi. Ni urugero, wayishyira mu Kinyarwanda, wayishyira mu Cyongereza, aho wayishyira hose nta kibazo ku isi. Ku isi, kanda subscribe, kanda subscribe kugira ngo utazagira. Wowe uraza ubyandikemo neza, uraza ubyandikemo neza description. Wakwandika amagambo menshi cyane ushaka, byose wabyandikamo, utazagira video n'imwe igucika. Haraguru hari ahantu handitse ngo save. Save, nurangiza kubyandika neza, uraza uhite usavinga, utazagira video n'imwe igucika. Murakoze cyane. Nshimira umuntu wese wakoze subscribe. Muri abantu b'abagabo, muri abantu b'agaciro. Ibyo maze kugeraho ni byinshi, nibyo nkora ni mwebwe mbikesha, ni mwebwe nkorera. Rero please, kanda subscribe, ufungure inzogera, tuzagira video n'imwe igucika. Hanyuma usoje kubisavinga, reka duhindure hantu handi ho ntabwo birakunda. Murabona ko ndi gukanda bikanga, bisaba kuba umaze iminsi 14 unyuze hano kuri file, niko bakubwira. Twihuse cyane rero, reka dukande ku foto. Dore nkwereke uburyo wakwauploadinga indi foto ya yindi wenda ari hamaze igihe kirekire, ukavuga ati kanze mpindure ifoto kuri profile, kanze mbere. Kuraza ukande hano kwaka, hano mo hagati hazahita kugeza muri gallery. Uzaza ujye mu mafoto, ushake ifoto runaka, iyo ugomba guhitamo, hanyuma uyiselectinge, uhite ukanda save. Na hariya kuri cover hari inyuma nako niko uzabigenza. Niba kwangira, uzajya hariya muri Canva uyikoreshe, ufate ifoto runaka cyangwa se ushireho subscribe, ushireho logo runaka yo kuba washyiraho, umuntu wese ugiye kuri channel yawe bibe byamworohera kukubona. Iyo ufite akazina gato, gukora channel biroroha, kuko nta muntu utakubona. Uwo ubwira wese, yaba ari runaka, ukamubwira ati nitwa kanaka, nsearchinga, biramworohera kukubona kurusha uko washyiraho izina rirerire rigoranye. Murabona yuko channel Dani Show yagezemo, nibyo narindi kubereka. So guys, rero nagiraga ngo mbereke ibi ngibi, uko wahindura channel. Uri umuntu w'umugabo, nibyo ureba, urebye iyi video ukageza hano ku musozo, ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Reka duhure mu zindi video zitandukanye, bafitiye nyinshi. Ntugire udakora subscribe kugira ngo hatazagira video n'imwe igucika. Bye bye, ciao ciao.